Basuje mwese mbifuriza kugubwa neza mbabwira nti twongiye twareye. Mwabisabye muri benshi mwabyifuje muri benshi muti Isabelle waza duteguriye iri funguro. Uyu munsi rero ngiye kubasubiza. Ngiye gusiza abantu bavuze bati turifuza kwa dutegurira burete z'inyama. Twize uburyo bateka burete zo mu myumbati, burete zo muri soya ariko none uyu munsi tugiye kureba uburyo bategura burete zo mu nyama. Benshi barasikunda kuzirya ariko ntago bazi kuzitegura. Uyu munsi rero ngiye kukwereka uburyo wazitegurira uri mu rugo zikarushaho kuryoha. Isabelle Dusengimana nguhaye ikaze kuri Hot 250 TV nizera ko wakanze kuri subscribe niba kandi utarayikanda nizere ko ugiye kubikora ubundi hari ibikoresho bikenerwa kugira ngo dutegure bread. Nkuko mubibona rero turaza gukenera inyama ziseye. Ni umwihariko bread zikenera inyama ziseye cyangwa se viande hashe. Nizo dukenera by'umwihariko nyine nizo zibanze. Noneho turakenera ibirungo tuza kuzirungana kugira ngo burete ize kuryoha cyane. Mu byo dukenera rero harimo igitunguru cy'umutuku murakibona, turakenera ndetse na tungurusumu fresh zikiri fresh, turakenera magi. Magi turayikoresha kuko ituma biryoha ariko uramutse utayifite wakoresha umunyu usanzwe. Turakoresha igi, turaza gukoresha poivro, turakoresha seleri. Anga biterwa nizo ugiye gutegura uko zingana, niba ari nyinshi nyine urabyongera. Turakenera amavuta, ndaza kukwereka ahantu ayo mavuta tuza kuyakoresha. Amavuta asanzwe nyine yo gutekesha, dukenere agafarini katari kenshi, agafarini gakeya. Impamvu ngiye gukoresha ifarini ni uko ariyo mbona ko yakorohera buri wese. Nari kubabwira ko ubundi bakoresha chapelire cyangwa se utuvungu tw'umugati. Chapelire rero nsanga benshi wenda ntabwo bahita bayibona kuko cyangwa se ntiwanayimenya. Mu kigero cya chapelire wakoresha ifarini, ariko uramutse uzi chapelire turiya tuvungu tw'umugati wadukoresha akaba ari two ukoresha muri burete. Ibikoresho nibyo byo dukenera hanyuma tujye gutangira none dutegure burete nyirizina, uburyo ikorwa, uburyo itegurwa, uburyo itekwa, uburyo iribwa ukayirya ukirya inyuma. Yego, turatangira rero dukata ibiza kujya muri za burete. Muri burete kugira ngo zize kubasha kubumbika neza ugenda ukata dutoya duhereye kuri seleri. Genda ukata nyine udusereri duto duto nk'uko ubona nyine ndi kubikora. Hari igihe ukata binini ugasanga nyine muri burete kibyimbyemo ntabwo isa neza, kandi burya ifunguro risa neza nawe urushaho kuryoherwa nyine ugira apeti yo kurifungura. Rero tugiye gukora burete kabisa ziryoshye, burete zimeze neza cyane. Seleri tumaze kuzikata turazishyira mu gasahane. Kurikire video irangire kugira ngo utazagira icyo wica ukavuga uti se byapfiriye hehe, nyamara wagakwiriye gukurikira video ikarangira amaso isomo kabisa ukagenda ubifite ryose. Seleri tumaze kuzikata tugiye gukurikizaho gukata ya poivro, nayo mu kuyikata nyine ukata duto duto. Genda ukata duto duto kugira ngo bitaza kuba binini muri burete ukabura uko uyikora neza. Bitaza kuba nini. Pavro nayo tumaze kuyikata tuyishyize hamwe na seleri. Turakurikizaho rero iyindi etape y'ibyo tugomba kurapa kugira ngo burete yacu ize kuba inoze imeze neza cyane. Turarapa rero igitunguru. Itunguru gitukura turashyirapa dukoresheje rafe. Ndizera ko nta muntu bizagora rafe, benshi rwose kuyibona biroroshye. Ariko uramutse utanayifite wakoresha uburyo igitunguru gikata tukaba duto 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 cyane. Rero nkoresheje buno buryo bwo kurapa kugira ngo burete yacu ize kuba inoze nyine imeze neza kubera igitunguru turashyirapa. Itunguru tumaze kukirapa turakurikizaho kurapa na za tungurusumu kugira ngo zize guhumuza burete yacu, ndetse murabona ko burete yacu rwose iba yuzuyemo intungamubiri zitandukanye ziri muri ibi bikoresho bindi tugenda dushyiramo. Yego, na tungurusumu rero twamaze kuyirapa. Ubwo bimwe mu bikoresho dukenera nyine tumaze kubitunganya, noneho tugiye kwereka ungiye gukwereka uburyo bavanga ibi bikoresho kugira ngo burete y'inyama ibe imeze neza cyane.
dufite inyama ziseye dushyize mu gasorori kurikizaho gushyiramo za sereri ndetse na poivro geranyije nyine n'uburyo inyama wateguye zingana nurangiza shyiramo ya tungurusumu ndetse n'igitunguru birapye ibingibi birarapye yego kurikizaho rero gufata ryagi naryo urimene menere ku gasahane nurangize ukubite ureke rinoge hano rimaze kumena naryo risuke muri rwa ruvange amagi ukoresha bitewe n'inyama wateguye nkoresheje rimwe kuko inyama nateguye nyine nazo ntabwo ari nyinshi ndakurikizaho rero gushyiramo ya farini ariko mwibutsa ko ifarini mu gihe uyikoresha mu gihe nyine udafite chapelire ariko biba byiza iyo ukoreshejemo chapelire cyangwa se utuvungu tw'umugati aha ngaha turahita dushyiramo ya kibe magi iyi ngiyi ikora nk'umunyu ariko nanone igatuma za bureti zacu zifata zimera neza cyane n'agahumuro kayo kakazamo kubera ko ari imwe nkoresheje ndashyiramo n'umunyu mukeya muke cyane ubu ngubu urahagije ndakurikizaho rero kuvanga uru ruvange inyama ibitunguru harimo pavuro harimo sereri harimo tungurusumu harimo amagi agafarini uravanga yego ukareba uru ruvange uko rumeze urabona ko uruvange ukuntu rumeze ruracyoroshye cyane ka gafarini ndakamariramo noneho rero kugira ngo ize kuba imeze neza burete yacu turakoresha intoki twakarabye neza n'amazi meza n'isabune isabune nziza mbibutse ko ari fura turafondesha intoki noneho fondesha intoki rwose ukunda umwanya munini kugira ngo ibi birungo byose byivange umwanya munini uhagije kubwiye ko ibintu byose bipondwa ubundi ugomba kubikunda nyine ukabona ko binoze mu gihe umaze akanya uponda kugira ngo tuze kubasha kuzizinga zitadufashe mu ntoki ya mavuta rero dore akamaro kayo shyiramo makeya ubundi wongere uvange nkibutsa ko uramuse ufite ibindi birungo wifuza gushyiramo by'amafu za black pepper n'ibindi bikoreshwa mu nyama wabishyiramo rwose ariko burete ubundi yagiyemo ibirungo byinshi cyane ni hahandi uyirya ukumva imeze nk'igikatsi ibi ngibi nibyo by'ibanze rwose ubundi burete yawe imeze neza cyane komeza uvange kugeza igihe wumva nyine harimo umuhumuro harimo agahumuro ka bya birungo twagiye dushyiramo komeza uponde hari abari kuvuga bati buriya wenda turaza no kugira igihe dutegereze pate ko ibyimboya ntabwo pate ya burete ibyimbo tuyise pate ariko ubundi izi ni inyama nyine inyama tuza gukoramo burete turabirangije rero tumaze guponda noneho ngiye kukwereka uburyo uzibumba mu kuzibumba wifashisha n'ubundi ya mavuta use nk'usiga ku ntoki wakarabye neza n'amazi meza n'isabune amavuta yasige mu ntoki ubundi bitewe n'igipimo cya burete wifuza gukora ugende ukaragira mu ntoki nyine burete uyibumba akamaro k'amavuta ni ukugira ngo itagufataho yego ubundi urambike aho wateguye shyira za burete umeze ubumbe ndetse ukarage tumaze rero kuzibumba burete z'inyama
zisa neza cyane turakurikiza yo kujya kuziteka bana nange mu gikoni nkwereke uburyo bateka breke z'inyama mu gikoni rero amavuta wayashyize mu isafuriya yamaze gushya genda urambikamo za breke nta n'imwe irambitse ku yindi genda rwagushyira mu mwanya nk'uko mubona ni ko bishoboka Somo rikurikira rero ni ukumva uko ifunguro twatetse rimeze kumva ko niba riryoshye turahera hano rero tubanze turebe uko imbere yahiye tayari kahiye rwose irasa neza iranahumura neza Kureti la kiwa koka. Wakunzi wote tufiti TV ya shizewe na wanyi ujio burete zitegurwa ukazirija ukibijimiro. Ndewa shimiro mnesi tuwa wanyi mwini chigano chano nesu ujio twiga ujio wateka burete zinyama. Ziraryoshye zirahumura zimeze neza cyane zirimo intungamubiri nawe niba ushaka kuzitegura uzazitegure uzambwira uko byagenze uzambwira uko wumvise zimeze nitweza byadusenga imana mwifurije ibihe byiza mwifuriza kandi no gukomeza gukurikiza amasomo yose atambuka kuri Hot 250 TV yacu yizewe bye bye